Barongera baragaruka, batera agandi mabuye. B'abapolisi babakubise umuhungu wa mbere isasu ryuma muno. Hehe ubwo? Hano kw'iri tako hano mu kaguru k'uburyo. Abaguye hasi, n'uwa kabiri nawe bamukubitiye irindi ryuma. Ugereranyije barashe nka bangahe? Reka ndebe, barashe babiri, barashe batanu. Uwo mukobwa wapfuye n'undi barashe ishasu ry'umu rigahingura muno, ariwe nawe batari guhereza amahirwe karabaho. Ubwo bagapfa ari babiri rero? No, ntabwo bari kumuha amahirwe nawe bunari igisenyi we. Urakoze cyane. Iryo somo turi gukuramo, uwo mukobwa we ni uko yaziza mbese isomo turi gukuramo uwo mukobwa we ni uko aba yafashwe, noneho bakamushyiramo amapingu, ntibakoreshe kumwica, bakamugaragaza, kubera ko yari umunyeshuri, yari leta yambara imyenda. Kundu byagenze, ari akana k'akanyeshuri kari kugenda mu nzira, none ibyo bintu ko nyina kagabanye na nyina igifurumba. Noneho kamaze kugabana na nyina igifurumba cy'imyenda, nyina yikorera kimwe n'ako kanyeshuri kikorera kimwe, karangije kaba karambutse karagiye. Nako kari gacoye imyenda? Nyina ko kari kikoreye, kagabanye na nyina. Bagabana iki? Bagabanye igifurumba cy'imyenda, bakigabanye, buri wese ajana igipande kimwe. Iyo myenda bari bayicoye? Bari bayicoye, yari ivuye iyo hirya. Hehe? Iyo muri Kongo. Ariyo yari ivuye. Nuko uwo mwana w'umukobwa aba aragiye, bumva isasu rirakubise, ariryo bakubise uwo mukobwa mutoya. Imyenda zari ziri mu gakapu z'iniforume. Bari murashe he? Bari murashe muta ko abaraguye, noneho ba nyina bo bariruka. Uwo mupolisi wa mukobwa amara kugwa hasi, arongera amugeraho, abamutera irindi ryuma. Byabaye mu gitondo nga saa, hari nga saa 10, turi mu rugo, tuba twumvishe amasasu. Byabaye ngombwa ko duhita tuhagera kugira ngo turebe icyabaye. Tuhageze dusanga ni abapolisi bari kurwana n'abacoracora. Cyakoze abacoracora bo bari bagize ute, bari birukanze. Babonye akana kari kuhanyura gafite amakaye nyine kagiye ku ishuri. Barangije bagira ute, babonye ndakundi kundu barabigenza, ako kana bari ko kagira ute, kazira abo bacoracora, ariko bo bari barangije kugira ute, kugenda. Ubwo byakomeje bibaho, nyamara ubwo inzego z'umutekano barazihamagara, abo bapolisi bano ngaho bamaze kurasa uwo mwana amaze gupfa. Ubwo mu gihe tumaze kuhagera turi abaturage benshi, barongera bagira ute, bakomeza kugira ute, kurasa amasasu. Yemwe bamwe muri twe hari abo gagiye ganaranyuraho, barasa amasasu. Hari abo babonye ayo masasu yafashe? Barahari bane. Umwe wo twari twegeranye bamukubise amasasu atatu ga muno mu ntuza. Hehe? Hano ngaha, hano mu ntuza, mu rutugu. Ahagana he? Hano mu rutugu hano guca atatu, undi bamukubita ijya hano ku mutwe bo, n'undi bamurasa ijya kibuno, n'undi bamurasa ijya mu nda. Abo bose bagiye kwa muganga, ndo twari twamenya ngo bimeze gute. Hanyuma byabasigiye irihe somo n'ubundi, ko ibyo bikorwa bafatiwemo bitemewe? Isomo byatwigishije, navuga by'ingenzi, ni uko wenda ngo abagenzi bacu cyangwa iki, umuntu wese wakumva bamujanye mu bintu bijanye no gucora ibintu bitemewe, Gucora ariko ni yabireka. ukuvuga iki ku Gucora batabizi? ni ngo ni magendo make, kwambukiranya imipaka bitemewe, uvana ibintu bicuruzwa hakurya ubizana mu kindi gihugu. Ubundi ibyo bicuruzwa bya magendu bakunze kuzana ni ibihe? Harimo imyenda, hakabamo n'itabi, ariko abo ngabo bari bazanye imyenda. Ariko Abaturage baje bari kureba uwo mwana wo bari barashe batsinze. Ubwo noneho bagize ngo abapolisi bari kuja kureba imyenda yo bari basize aho ngaho, abaturage bari kugira ngo bayibake, noneho bashaka kurwanya abapolisi. Abapolisi rero babiraramo n'iki, n'imbunda, barabarasa. Barashe amasasu angahe wumvise? Barashe amasasu ukagira ngo muri 50, hapfa umuntu w'umusore umwe ujyafasha no mu mutwe, abandi bane bajanwa ku bitaro. Abavuga ko ari barindwi se? Abandi baba babiri bapfuye, abandi bari ku bitaro. Ubwo bagera muri bangahe bose hamwe? Bose hamwe bashobora kuba barenga barindwi, kuko hari n'umukecuru wo ryasanze ari gukoramo hepfo. Hanyuma ibi bintu by'ubundi by'ubucuruzi butemewe bwambukiranya imipaka nka fraude, bikorwa buri gihe mu duce twegeranye imipaka, ibi byo bibasigiye irihe somo nk'abatuye aha? Twewe ntabwo twabyishoramo kubera ko turi kubona ingaruka yabyo. Ingaruka ni izihe muri kubona? Ingaruka ni uko bamwe bari kuhasiga ubuzima kandi bakagombye gukora ibindi byasigasira ubuzima bwabo. Ese ubundi ni ibiki bari kujya gucora hakurya iyo? Twe tubonye hariho amabare y'imyenda, ni ibiseke, ni mbese muri make. Urakoze. Wowe wumvisha ngo byagenze gute ukurikije amakuru ufite? Amakuru mfite nuko abaturage bahariya hirya bari kuva muri Bugeshi. Bari kuzana ibintu bya magendu, bari kubizanira, barangiza bagahura n'abashinzwe umutekano bakabarasa. Uyu munsi byagenze gute? Harashwe abaturage barindwi, babiri bahasiga ubuzima. Ni amasasu yumvikanye nka ryari? Ese byagenze gute? Urusasu rumwe rwumvikanye saa 10 za mu gitondo, agandi saa 1 n'ayandi saa 3. Hano amasasu yatangiye kuvuga, isasu rya mbere ryavuze saa 11:20. Ubwo abaturage bagiye gushungera, bagiye kuhasanga, basanga uwo mwana wari ufite mu gakapu karimo iniforume yo ku ishuri, basanga n'amakaramu aryamye muri ibyo byenda, ariko ntitwabona ku bantu bakuru bari bikoreye ibyo bintu. Noneho dusanga hari abapolisi bageze nko muri batanu. Ubwo noneho ubwo tuja kubona nyir'umwana avuye muri bugeshi aje kureba umwana we, asanga abapolisi bamworogosha ibyenda. Aravuga ati: "Muzane ndebe umwana wanje uko mwamwishe." Basanga bamuteye urusasu rwo mu kibuno, urundi bamukeka bamutera singe, umwana ava mu mwuka. Singe ni iki? Singe ni cya cuma kiza ku mbunda, cyo ku mbunda. Shingira kuki? Impamvu yarenganye ni uko yareswe ari mutoya, kandi yari azindutse ari kugenda, kandi bamurashe bukeye. Mwabyakiriye mute mwebwe? Twebwe twagize agahinda, ariyo mpamvu nambibwiye na buriya buyobozi buri kumva. Mbibwiye gitifu, mbibwiye na fandi, muri kumva. Wababwiye ngo iki? Ndababwiye ndi uriya mwana yarenganye. Impamvu abaturage bateranye amabuye ni ukubona bahamba umwana muto nk'uyu nguyu asumba uyu buhoro. Amabuye bayateye nde? Bayateye ku mazu, bo bari kuza abapolisi bari kubabuza kureba umwana wabo wo bishe. Babuza abaturage nkanjye naje kureba umwana wanje bakanyirukaho. Umwana wanje yandeba ati: "Na papa bagiye kumukubita kubera iki kandi mwene mama yapfuye?" Nuko byabaye. Mutera amabuye? Abaturage batera amabuye bari kurengera uri guterwa amabuye. Bayateye nde mama? No, yari afite n'amakayi. Yari afite n'amakayi. Umwana yari afite Yambaye n'ikabutura, n'iniforume. n'amakayi, n'iniforume nayo ifite. Agiye ku ishuri. Noneho ababyeyi be baje kureba uwo mwana, abapolisi ati ngo ndamushikire uno mwana, Ndimumwegere. ndamushikire uwo murambo. Bagira uburakari renda ngo babukurase uyu mwana muto w'imyaka 12, ngo ndorora kugira agahinda. Batera amabuye. Bari gutera no ku mazu hose, bari ngo abapolisi wenda wenda baveho, ariko noneho umwana. barebe ko bareba umwana wabo. Urakoze. Ntabwo turabyita irasanwa kuko ntabwo ari imitwe ibiri iri kurasana, ntabwo byabayeho. Icyakora habayeho ibikorwa bya magendu, aho abantu bambukije ibicuruzwa mu buryo butemewe, mu nzira zitemewe. Hanyuma igihe bahagaritswe n'inzego z'umutekano, polisi y'igihugu, batera amahane, bashaka kubyanga, ndetse bashaka no kuyirwanya. Muri icyo gihe rero nibwo habayeho kuraswa, umuntu umwe niwe warashwe, niwe wapfuye. Nta bandi baba bakomerekejwe n'ayo masasu? Kuko abaturage baravuga ko hari amasasu yumvikanye ku buryo n'abakomeretse bajyanwe kwa muganga. Hari abantu babiri bakomeretse ku maguru ariko bidakomeye, baravurwa, twizeye ko barakira vuba. Ubutumwa dutanga ni abaturage bose kongera kwibutswa ko ibikorwa bya magendu bitemewe, ntibyemewe n'amategeko y'u Rwanda, nta nubwo tuzigera tubyemera na rimwe. Dusaba abaturage kujya batanga amakuru igihe babonye hari abantu bashaka gukora ubucuruzi butemewe. Icya kabiri ni uko abantu iyo basabwe n'inzego z'umutekano guhagarara, bagomba guhagarara bagakora icyo basabwa aho kuzirwanya. Inzego z'umutekano n'irondo, irondo riba ririnze umutekano wacu. Igihe riguhagaritse ugenda nijoro, urahagarara ugatanga amakuru y'ibyo bagusaba. Ubwo niho hazamo rero n'izindi nzego zose, inzego za polisi, inzego za gisirikare, ariko n'inzego z'ubuyobozi busanzwe. Umuyobozi w'akagari, w'umudugudu, iyo asabye umuturage ikintu aba agomba kugikora igihe cyose ari ikintu kiri mu nzira zemewe n'amategeko. Nta mpamvu rero yo kurwanya ubuyobozi. Ibyo ngibyo abaturage babyirinde kuko ni bibi cyane, ni ikimenyetso kibi. Hanyuma kuri magendu bari bambukije yari igizwe n'ibiki? Ntabwo tubizi, ntabwo byafunguwe. Ni amabaro dukeka ko harimo imyenda, ariko iyo bayifunguye bakagenda kimwe ku kindi nibwo bashobora gutanga détails zabyo. Nyakubahwa meya, hagiye gukurikiraho iki? Ni ubuzima busanzwe, abaturage turakomeza kubegera. Kuko byagaragaye ko hari abaturage badasobanukiwe, batemera ko magendu ari ibyaha. Ubwo turabegera, twongere tubibutse amategeko, tubahe amahugurwa. Ariko na hariya uriya wapfuye azashyingurwa, ubuzima bukomeze.